agufitiye urukundo ibyo by'ubugwaneza bireke umutima w'urukundo n'ubugwaneza uramukunda muri make uvuga umutima w'urukundo n'ubugwaneza ndamukunda urabizi ko umugore afite ise uramwana afite se Imana yaradukunze nanjye nibyo nshaka gufasha uriya mwana ahanini n'uriya mwana uriya mwana n'uriya mudamu ubona ko wabaye kayusi ababona buryo ugiye kwishyiraho undi mugore wa kabiri reka tuvuge ibintu uko biri muri make urashaka umugore wa kabiri kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keze TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi mbifurije umwaka mushya muhire iminsi mikuru myiza dusozanye umwaka neza ndetse nshimira mwese twatangiranye umwaka dusoje mukora subscribe ku biganiro byacu ndetse munadukurikira umunsi ku wundi ndabashimira nsaba namwe tugiye gutangirana uyu mwaka mushya 2025 ko mwakomezanya natwe kugira ngo dukomeze tubagezeho ibiganiro byiza kandi byizewe uyu munsi turi kumwe n'umuntu mudaheruka kubona mu biganiro haciye iminsi haciye amezi menshi tutaganira ariko uyu munsi byabaye ngombwa ko tuganira kubera ko bw'impamvu agiye kutubwira muri kano kanya yifuje kutugezaho yitwa Ivan ngira ngo muramuzi afite madamu twaherukanaga madamu arwaye ntago kuva iki gihe turongera kuganira kubera ko haciye igihe kinini araza kutubwira uko amerewe ndetse n'impamvu imuzanye hano uyu munsi Ivan tuguhaye ikaze murakoze cyane umeze utese sawa urakomeye ndakomeye cyane ndashima Imana n'abantu bamwe na bamwe ariko nanjye bankunda buriya umuntu akwanga nugushakisha ariko byibuze umukunda nka 45% ndasuhuza n'abantu bankunda haje ubu twawugezemo turi harabura umunsi umwe w'ejo gusa kugira ngo ejo tuzaba twinjiye muri Noheli nago kuwa gatatu ariko ejo ni kuwa gatatu ariko bika kazaba ari Noheli bonane ni mu kindi yewe canawe yego nejo bundi kuwa gatatu w'ikindi nibwo Noheli zaba yego ejo azaba ari kuri Noheli yego nyuma ya Noheli acamo icyumweru bikaba ku ya mbere kuko ejo ni 25 ubwo haracyari iminsi kugira ngo dusoze umwaka urumva ko nyikurusha Noheli yaje nayiryohewe ugomba kwigisha ugomba kugura akantu ndashima Imana nkuko mbivuze n'abantu batwitaho abantu bakora subscribe ndabakunda abantu mwagiye munyereka ko munkumbuye maze igihe naboneka pe waruri mu bicyaho narimuze ko wabuze urumva narwaje madamu ararwara rwose bikomeye cyangwa kwa muganga yivuza bisanzwe mu binyarwanda Imana ikora imirimo asa nk'uworohewe hikubitiraho umwana nawe ajya mu bitaro ndateseka byatari ariko kubw'Imana amasengesho inshuti abajyanama abantu benshi bagiye batuba hafi umwana arakira niyo mpamvu nanjye mu gihe kirekire maze naboneka nakunze kuza kubera iki urukundo abantu bagiye banyereka nirwo nanjye ngira ngo noneho nereke n'abandi abandi urwo rukundo navuze niba umuntu anyanga yego ngiye mwanga kurushaho oya mwanga mvuze mwanga sindarangiza mwanga umuntu nkunda mukunda 99.9% umuntu nyanga mwanga murakoze cyane witeguye kwinjira muri 2025 guterera 2025 ndashaka kuyinjiramo n'umutima w'urukundo ndetse w'imbabazi yego mu mutima w'imbabazi w'urukundo buriya niba hari abantu banyeretse none hanyuma madame ameze ati terukana kirwaye na madame arimo aroroherwa ni umwana urumva agiye kwa muganga umwana niwe ukirwaye ariko madame arimo aroroherwa yego hanyuma nyuma y'igihe kinini ndagira ngo dutangirane n'umwaka mushyashya nashaka kubaza urebye uyu mwaka dutangiye cyangwa se n'uwo dusoje imigambi wari ufite muri uyu mwaka irangiye yose warayigezeho cyangwa hari bitaragezweho iki kibazo kirakomeye nayo nagezeho pe nayo nagezeho rwose ariko hari bimwe nagezeho urumva umuntu arahiga ugahiga ukavuga uti nzakora ibi nzagera kuri ibi nzagura iki nzubaka iki
ariko guhiga kuvuga no gukora biratandukanye. Hari ibyo nahize ariko ntago ariko byose nabigezeho. ntabwo byagezweho Nagezeho kuri Ariko bike, hari nshobora kuba ibyagezweho. naragezeho yenda nko kuri 32%. hari ibyagezweho. Hanyuma tudatinze wabwira abantu badukurikiye impamvu turi kumwe uyu munsi. Ntabwo madamu mwumvise ko yorohewe n'umwana yorohewe, bivuze ko ibintu ari amahoro. Twizere ko bazasoza umwaka bameze neza. Hanyuma kuri uyu munsi ejo bundi warampamagaye umbwira ko wifuza ko tuganira ku buzima bwawe ndetse n'undi muntu ntiwambwira uwo ari we. Ariyo mpamvu uyu munsi waje kugira ngo tuganire. Nagira ngo nguhe umwanya utubwire impamvu uyu munsi wifuje ko tuganira uyu munsi. Urakoze cyane. Buriya maze iminsi urumva nago nari mari sinabonekaga yaba kuri kamera n'abanyamakuru narabakataga rwose pe. Ntabwo nashaka kugaruka kuri kamera ariko hari ikiganiro nabonye cya Kayusi maze iminsi ndeba. Kayusi ukuntu arimo agira uriya mumeri uriya mudamu ndakubwira ni ndashaka kumuza nawe. Uribuka ko nakwatse nimero z'urazinyima. Uravuga ngo nzaze mbanze nsobanura impamvu mushaka namamushakira umutima mubi. Nta mutima mubi ntago ngira urwango. Mushakira ikihu? Ikintu mushakira ni umutima w'ineza cyangwa w'urukundo. Wawe cyangwa wanjye. Umufitiye urukundo? Umufitiye umutima w'ineza n'urukundo cyangwa se w'ubugwaneza. Mvuga ikinyarwanda wowe. Kandi umuntu utazi ikinyarwanda wowe. Umufitiye urukundo ibyo by'ubugwaneza bireke. Umutima w'urukundo n'ubugwaneza. Uramukunda muri make? Uvuga umutima w'urukundo n'ubugwaneza ndamukunda. Iyo umuntu avuze ngo ubugwaneza arega ubundi natwe twarakunze. Niyo mpamvu tugomba gukunda. Ivan akunze umugore wa Imana urabizi ko umugore afite ise uramwana afite se? Imana yaradukunze. Nanjye nibyo nshaka gufasha uriya mwana. Aha ni n'uriya mwana. Uriya mwana n'uriya mudamu ubona ko wabaye Kayusi ababona. Reka tubigendemo gake kuko hano harimo abantu benshi. Uriya mama afite ubuzima bayemo ku giti cye bubi. Yego. Uriya mwana we akagira se Kayusi uramuzi. Hanyuma Ivan nawe ufite umugore ukagira umwana uje kwivanga mu bibazo by'uriya mama na Kayusi gute? Reka rero nkubwire ke ngiye nakuze nta mubyeyi mbona. Nkura mu buzima nza kugira mu buzima bwiza pe. Nza amateka yanjye urayazi nyiri Landlord. Nza kubuvamo nza kuba mu buzima bugoye. Nabwo nza kubuvamo njya mu buzima none yo bikurushaho. Nakoraga ibyangwa n'amaso y'Imana ndetse n'amaso y'abantu. Ibyo byose ngombwa ko bivugaho nzabivugaho ikindi gihe. Ni birebire ku bantu babizi. Hanyuma nza kugira amahirwe abantu baza kumfasha banyereka urukundo. So urwo rukundo ro bandemyemo nanjye nirwo nshaka kuremamo umuntu nkamwereka urukundo yaburiye ahandi. Sibyo? Si ibintu byumvikana. Nkafasha umwana nkafasha nyina. Abura byinshi ibindi tuzagenda tubiganiraho nawe kuko urumva nitumara guhura tukaganira ari byinshi tuzaganira ngiye nawe turi babiri. Kurutano kuri kamera. Ndacyakubaza. Hanyuma kuba ushaka kumufasha cyangwa uvuze ko wamukunze kubera ko aba mu buzima bwe kandi afite n'umwana muto kandi n'uwo babyaranye ntacyo mumariye. Nkawe rero nka Ivan nawe hari abantu benshi wenda bakikwibuka mu biganiro byawe byahahise byagaragaraga ko nawe uri mu bundi buzima butari bwiza cyane. Bugoye. Hanyuma ubwo buzima bugoye bwararangiye uri mu buzima bwiza ku buryo ugiye kwishyiraho undi mugore wa kabiri. Reka tuvuge ibintu uko biri. Muri make urashaka umugore wa kabiri. Niko biri kuvugwa nibwo tubiri ko tubyita. Nibyo? Ngiye nakubwiye ko nshaka gufasha umuntu. Ibindi tuzabiganiraho nawe. Ariko gufasha gute? Urabona ari mu buzima bubi nibyo nakunze kuvuga. None se mu bantu bose tuganire niwe muntu ubonye wenyine uri mu buzima bubi cyangwa ni nkuko nanjye hari abantu bagiye babona ibiganiro nakoze hari abandi bagiye babona ibyo abandi bagakunda icyanjye bakamfasha. Kuko hari n'abagiye babona ibiganiro nanjye bakambwira ati se twaba inshuti ese twakibaniye ese byagenze bite. Nawe niyo wahisemo. Ariko nibikunde bitewe n'impamvu. Buriya amarangamutima y'umuntu nawe ukina nayo. Ngewe uriya muntu naramubonye numva nshaka kumufasha. Kandi urabizi abadamu bagira ibibazo bitandukanye. Ikibazo azagira ngewe niyemeje kumufasha. Icyo azaba afite kuri we. Wifuza kumufasha niyo nshaka kumenya. Nakubwiye impamvu nifuza kumufasha. Nabonye ubuzima bw'umuntu mbona ibintu Kayisa mukorera. Ndababara numva uriya mama andi kumushaya. Akuri kumushaha. Umushaha n'umutima. Abantu mutabiri kubisobanukira. N'umushaya naga ari umutima naga ari umushaha wa gaco. N'umushaya. N'umushaya. Katubyemere.
bivuze ubwo ukurikiye kumufasha. Yego nkurikiye kumufasha. Wowe urifashije kugeza kuri uyu munsi? Ubushobozi mfite nkurikiye ibyo Kayusa akora biri hasi yuko ibyo nakora. Hari icyo murusha? Njye hari icyo murusha. Hari icyo murusha, ku cyo murusha twagisangira. Urumva mbonye ibyo 5 mbonye ibyo 2 twabisangira. Kurusha Kayusi wirirwa umutesha umutwe, ayo ntagaze umwana yabyaye namuha agaciro, arashaka ajya mu bandi, arajya mu bakobwa bandi. Ira bintu biranambabaza giye nago bizi. Yego. Birambabaza. Hanyuma rero kugira ngo tubyumve neza twese n'abadukurikiye mu magambo make, Ivan urashaka gushaka umugore wa kabiri. Ngiye nshaka kumufasha. Nta muntu ufasha umuntu w'igitsina gore. Buretse mbaze nkubwire, wambwiye mbere ngo uramukunda, waramukunze. Yego. Umuntu wakunze no kumufasha bikajyaho, ukemera gufata inshingano z'umumama wibana n'umwana. Ntago ari ugukunda umuntu bisanzwe ibingibi, sibyo? Haba hari ikindi kibyisho. Turi bakuru twese, Ivan turi bakuru. Niba dukurikiye twese n'aba ngaba tureba ni bakuru. Tujye dusasa inzobe, ntago tukubuza gutereta n'ubushake bwawe. Ahubwo dushaka kumenya impamvu wahisemo uriya mama. Ni ukugira ngo umufashe nk'umugore, umugire umugore wa kabiri, cyane ko wavuze ko uri umusiramu wigeze kujya mu basilamu. Nanabakuriyemo. Ushaka umugira umugore wa kabiri. Biremewe. Ni ukufasha bisanzwe se bisanzwe by'inshuti. Dusobanure kugira ngo tumenye impamvu waje kugira ngo umube hafi. Buriya rero abantu bakuru bahita basobanukirwa. Navuze ikibazo azabafite cyose nzagikemura. Icyo nshoboye nzagikemura azabafite. Urumva icyo nshoboye ngomba kugikemura. Kandi nawe wavuze uri umuntu mukuru, kandi nawe ni umuntu mukuru. Kandi nawe uvugiye ngo wabaye muri Islam wagize buri mu Islam idutoza urukundo no gukundana. Abagore gusa se? Gukunda abagore gusa nta bagabo. Ubuse ngukunze nabamemutse. Waba ufite icyo ushaka n'impamvu. None se nyine. Ago umuntu akunda umuntu na kameramani waba ufite impamvu. Kameramani. Ariko ni wamukunda kuko nyine ntago afite icyo ukeneye. Kameramani. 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 Dukomeje ubuzima. Urumva ko uko biri kose urumva ko hari aho wavuye hari naho wageze. Ku buryo wifuza gufasha n'umuntu ukamushyira mu buzima, ukamugira inshingano. Muri make ugiye kumugira inshingano zawe. Ni inshingano nibyo. Zikiyongera kuri madamu wawe akabishingana ebyiri ufite ku abagore bakureba n'abana. Mfite inshingano ubwo zindi ndimo ndagenda nishyiraho. Ngira ikintu kiguteye kugira ngo impamvu imwe cyangwa ebyiri zatumye ari we mu bantu bose ari we wahisemo nyine. Ari uvuga utuye mu mama ngiye kugira madamu wanjye wa kabiri. Yego. Impamvu ni iyihe? Impamvu ya mbere nakubwiye ko ari wanguye ku mutima. Ariko arakuza arakuruta mu myaka. Wenda ntabwo ari myinshi, nawe urakuze. Imyaka ni imibare nshuti yanjye. Ntukagende no ku myaka. Buriya se reka nkubwire. Nimvuga 1 2 3 simbaze. Ni imibare. Nimvuga 13 simbaze. Nimvuga 83 simbaze. Nishaka sindi buvuge 8 nkamanuka nkahita mvuga 1. Si 18 se. Nishaka ndavuga 8 1. Si 81. Urumva ni imibare tugenda duhuza. Okay. Koze cyane. Wahisemo rero. Indi mpamvu ya kabiri. Uvuze ko imyaka imibare impamvu ya mbere, indi mpamvu ya kabiri ari wowe wareje mu bantu bose baca ku biganiro ukavuga ati uyu ni we misemo kugira ngo mufashe nyine kuri bwa bushobozi bwawe ufite nawe buke. Buri iyi mpamvu ari we nahisemo. Ni igisubizo gacyumvikana. Yego. Ubundi hari ukuntu umuntu agira amahitamo ye. Amahitamo ye ntago ari uyahitamo. Ahubwo wowe amahitamo cyangwa amarangamutima aragutegeka. Naguhitiramo. Buriya ntago ari wowe uhitamo. Ngiye rero amarangamutima yaramunyeretse. Uriya muntu mbona ubuzima arimo, nekereza nanjye ibyo nanyuzemo, rwose numva nkurikije ukuntu amaba baragira gute ibintu Kayusa mukorera. Sha numva ndamukunze singiye kujya nkubeshye. Ndeba disi n'ukuntu kitonda. Ngiye rero mama mbona yitonda byahatari rero uriya. Urabibonye nawe. Nanjye rero mbona yitonda acisha make, agira ukuri. My friend, buriya mu bintu namukundiye. Agira ukuri aritonda. Ubona nyine ibibazo yahuye nawe nabyo nago yabyihamagariye. Sha ubona ko nyine ni ibyuririzi. Nago ari ibyago n'ibyuririzi. Hanyuma hari ikintu bita guharika rero. Ubundi buretse nkubwire. Ubundi haba ikintu hari umuvumo cyangwa inyatsi bita Bluetooth. Urayizi? Ni bwa mbere numvise Bluetooth uri muri telefone. Uriya bita inyatsi ya Bluetooth man. Cyangwa imyaku myinshi. Imyaku.
ni iyo myaka uzahana iviraho iyo uhuye n'inshuti nziza cyangwa ugeze mu rusengero naho iyo nayo iyo uri mu muhanda iyo bluetooth irasona igahuza wajya hari igahuza ahubwo akayusi niyo afite niwo mwako kayusi afite agira na bluetooth y'inyatsi ahubwo arapfa ndagasha hanyuma hari ikintu bita guharika iyo ushatse umugore ugifite uwa mbere akenshi uba uharitse guharika nyine no gushaka umugore wa kabiri icyo kinyarwanda sinzi nimba abantu bacyumva biriya bintu buretse mbaze nsoze urumva tutagendeye ku by'idini rya Islam wemere gushaka n'abagore 10 ariko n'ubundi byitwa guharika n'ubundi mu kinyarwanda cyacu iyo uharitse umugore ugashaka umugore wa kabiri hari igihe mwabiganiriye wenda umugore wa mbere abyemera hari n'igihe umuntu amushaka atabizi mwibanga hanyuma ujye gutekereza gufasha no mugore nyine kugira ngo wamugane umufashe mu buzima bwe babayemo ariko unamugira umugore wa kabiri wabanje kuganiriza umugore arabizi cyangwa ubikoze bya bindi byo kwisayidira ariko se ko nakubwiye ngengeye kumufasha mu kibazo azaba afite cyose hari impamvu muri kumufasha ari cyo ukeneye nyine icyo nyeneye ninyibona amina nyine reka ndikukubaza rero wewe ibintu byo guharika ibyo bizanutse nta nubwo ari uguharika umugore wa kabiri hari uwa mbere njye ndi kukubaza uwa mbere arabizi ubundi ikintu cya mbere ntabwo ujya gufasha umuntu utaganiriye n'uwo mugore wa mbere nyine njye ndi kukubaza nyine twarabiganiriye ko ngomba gufasha umuntu hari ibibazo afite byinshi ngomba kumukemurira ukagira ngo ni umutima ariko n'ubundi ni umutima rega ibintu biri mu rukundo buriya ni umutima mwiza nyine ukunda umuntu hari icyo umukeneye ubundi ibintu biba ari bibiri abasore n'umusore n'umukobwa bateretana hari icyo umusore aba akeneye ku mukobwa nawe iyo mwemereye uri umukobwa hari icyo uba ukeneye ku musore buriya rero buretse urukundo rubaho ariko buriya kenshi dukundana hari ikintu ushaka uwo unkunda ngewe uri umusore ukavuga uti keza ikintu umukundira aritonda ni umwana mwiza ntago yangora mu gukundana nanjye nkagukundira yuko nkavuga ni Ivan aratuje uretse aratuje ni umurokore ntanywa inzoga kandi nanjye sinzi ngo tugahuza ibintu ko ari bibiri nawe uko uri gukunda uriya mugore hari icyo umushakaho nawe ubwo nakwemere hari icyo azagushakaho ako kantu ko kuvuga ngo nugufasha uri kuzanamo karagira ngo katwibageze ko nawe hari icyo umugambiriye arega njye ikintu nshaka njye nshaka uriya mumere ariko umugore arabizi tuziganirira Madame Ivan arabizi Madame Ivan arabizi ko gihe hari umuntu ufite ibibazo nshaka gufasha wamuharitse tayari umva kandi bya bintu wowe ibyo umbaza uzabimbaze ndi kumwe n'uriya mudamu urashaka no guhura nawe ndashaka guhura nawe ubwo byihuta urumva naho ibintu uri murambaza ngo guharika ngo kugira ibintu uzabimbaze ndi kumwe n'uriya mudamu kuko njye nanamubona ubundi sinabwirwa n'ibinganire n'ibintu nawe ejo ugenda bimushyire mubwire n'ibitari byo ubundi nshaka guhura nawe niba areba n'iki kiganiro rwose mubabarire amamagare nshaka kuvugana nawe nshaka guhura nawe amaso ku maso ko numva uri kuntengo hasi urumva njye ubwo nahise mvuga ni Ivan ndi mu mujyi wa sogokuruza wo gufasha Ivan ataye umugore basogokuruza wo gufasha ngura mu mama sivuga Ivan ataye umugore ashatse undi umugore aramutaye se umugore se narakira gukira byaranze nekereza ibintu byinshi ariko ndumva uri kubikira ngo gufasha uri gufasha bababaye ariko uracyanafasha kuko si uragosa ubabaye oya ni benshi nyine uriya niwo marangamutima yaguyeho ni umutima wakweretse ni umutima wanyeretse ariko nawe umuntu mukuru niwe umutima wanyeretse amarangamutima niwe yaguyeho cyane pe niyo mpamvu rero ari ngo nshaka gufasha uri kumusabwa muri iyi minsi uri musabwa ndimo ndamwerekwa wagiye umenya n'ubuhanuzi cyangwa uhanurire gira se guhanurire titire nanahanura rega guhanura naga ari bya bindi tumenyekana naga ari kuvuga indimi gusa ngo kare waramweretswe naramweretswe byose bishobokera bizera ubu nanjye nizeye ko nimubona hari byinshi tuzaganira hari byo tuzanoza hari byo tuzashyira ku murongo kandi bigakunda kuko niba nakubwiye ni njye nabonye yitonda agira umutima mwiza uretse ubuzima bubi nyine umuntu ahura nabwo yahuye n'umuntu ufite bluetooth y'inyatsi icyo bitumuvuma iriya bluetooth rero kugira ngo ayivemo umudayimoni wa turawansi yes ni ukwiyambaza abapasiteri babandi nabo abapasiteri ko nabo bagira iyo bluetooth
mu nsengero zabo bakaba bafite bluetooth ahubwo yagukora akayiguha. Ivan wenda ntago uramama muraganira reka nkubwire bimwe mu bintu ahanini twaganira gute kwanywe nimero ze no yahumura njye nagira ngo njye ntago wambwira ibintu kuri telefone ngo mbwire ngo uramama ngo ibiki ngo no byivugire n'akanwa kawe utazavuga ngo nibyo nakubeshyeye ngo he nimero ze nawe yarabibonye ko ukeneye nimero ze nibyo nabikoreye uramama mu bibazo mu tubazo ducya afite sinzi ntago nabizi ariko reka mbikubwire kugira ngo wemere inshingano zindi zizashobora. Uriya mu mama nta mugabo nyine umugabo we yaramufite wundi bwa mbere ariko ntago babana baratandukanye kubera ikibazo cya Kayusi n'uriya mwana afite muto kuko afite abandi bana bakuru. Uriya mu mama ahantu ho kuba biramugora kurera abana biramugora kuko ntagarura afite abandi bana b'umugabo mukuru biramugora ubuzima nyine buramugora bwo muri Kigali tu urumva kuko nibyo yasabaga Kayusi ntago byabaga bikomeye wambwiraga kumenya umwana we uramuto gusa ariko Kayusi kubera nawe ubu ntuza bwe biramunanira bimunaniye nawe nyine nta kundi nugushakisha no kugenda furira abantu mu ngo kazi ko gufura nyine biri aho ngaho yagira Imana akabona ibyo biraka nubwo buryo ese urumva ibyo bibazo afite uzabasha kubikemura cyangwa uzagerageza ubundi reka nkubwire nago ibibazo umuntu afite byose wabikemura ngo birangize ariko hari ibyo ushobora gukemura buriya ibibazo nanjye ubwanjye ibibazo byanye nago nabikemura byose ntago nabona ubwo bushobozi ariko hari ibyo ngerageza nkaba nakemura nawe rero nzagerageza muri bike mfite mbe namufasha gukemura ibibazo kuko urumva ibintu yahuye nabyo yahuye niyo bluetooth y'inyatsi y'uwo mudayimoni ugenda kuri Kayusi bigoye no uwo mudayimoni no kireka nanyegera nkamusengera nkamusiga amavuta y'abatambye nawe ubundi biragoye rero nanjye mu byo nshoboye nzabikora nzagerageza nababwiye ko mu bibazo afite ibyo nshoboye sinzi niba ko kantu wakumvije mu bibazo afite byose ariko ibyo nzaba nshoboyemo nzamufasha yego nibyo nashoboye rega hari n'abantu bashaka kuvuga ati reka natwe tumuhiremo tumufashe uriya mudamu dukurikije wamugana Ivan twumva mutima niba ari we wabibonye reka natwe duhamagara uriya mudamu wamugana ibibazo bye ntabwo Ivan yabirangiza tumufashe uriya mudamu mujye mutanga nimero bamuhamagare bamufashe rwose bamufashe pe yego hari abantu bakuzi wenda mu biganiro horaga mbere bari buze kubona uyu munsi bigeranyije n'ubuzima nawe wari ubayemo kugeza uyu munsi n'impamvu ugarutse uvuga kuri kamera bashaka kuvuga bati Ivan noneho bwa buzima yarabayemo bwarahindutse azanye undi mugore kuko abantu twumva bitandukanye hari ushaka kubyumva neza umwanzuro wafashe n'ushaka kubyumva nabi kavuga ati Ivan amaze kurengwa amaze kubona amafaranga agiye gushaka undi mugore umugore aramutaye umugore amutanye umwana nyine ibintu umuntu agatekereza ibintu uko abyumva mu mutwe we yego gira ikintu usobanura kuri icyo kintu kugira ngo abantu bakuze imbere bataza kubyumva nabi bageranyije nuko bakuze mu buzima bw'ahahise ahubwo abantu bananze reka mbanze mbashimire n'uyu mutima w'urukundo n'imbabazi wo gufasha nawe ukuye kuri we ufite imbabazi ndumva nujujwe abo iri yerekwa nagize yerekwa yavuye ku bantu nk'abo bagiye bamfasha abanyitayeho rwo rukundo banyeretse niyanjye niyo mpamvu nashaka kubona umuntu ababaye aguta umuntu yabara kandi yenda hari icyo nakamufashije guta umuntu ababara hari icyo wakamufashije aba diaspora barimo baranyumva bankurikirana murabizi mu inshuti zanjye ni guta umuntu ababara kandi hari icyo wamufasha rwose tugerageze niba hari umuntu ubabaye mwakabyaramwe tumufashe dore umunyamakuru yaramambwira ngo ese ngo bonane ngo umwaka mushya byibuze niba umuntu ababaye kuriya nufata yenda amadolari reka tubare na menshi fata amadolari 60 ngenda bivuga ngiye mvugisha ukuri murabizi no mu biganiro bisanzwe ntago najyaga ngindimi ngo ngire gute mvugisha ukuri amadolari 60 yafashe uvuga uti madamu Kayusi rebe nagukorera uriya mudayimoni ahora gusiga agira gute nubundi mukatire jugunya inyatsi dore umwoherezwe amadolari 60 ahahira abana icyo kirayi bakimire bavuga ati Imana ikoze imirimo bavuga ati wa muntu wayohereje Imana igumugisha gukubira icuro 100 Imana izagukubira ikongerere ariko se ni Imana iguhaye umugisha ukava mu gihugu cyawe ukajya mu kindi Imana ikaguha umugisha ikaguha ubutunzi
hakaba wari ubabaye, hakaba hari abandi bababaye, ukaba utabamenya ngo ugire akantu baha, uwo Imana ikubona iti nyaboneka tugire umutima w'imbabazi. Uwo mutima w'imbabazi rero ibyo bintu uwo muntu hari ikintu abura, yabuze umunezero, nyaboneka mugire dufashe umuntu. Ariko hari n'abagabo babayeho nabi. Abagabo? Hari n'abagabo babayeho nabi. Ntugafashe abagore gusa, hari n'abagabo nabo. Buriya rero uzi abantu bageze kumva Yesu mbere, abantu bamubonye ni abadamu. Buriya ngo n'Imana yumva abadamu kurusha abagabo. Ariko buriya nibyo we nibo bageze nibo mbere bahageze. Marayika arababwira ati uwo mushakira mu bapfuye ubu ni muzima yagiye. Wabyumvishije? Niyo mpamvu abagore bakunda Petero yasubiyeyo nyuma yibuka ibyo yakoze ati sake yarabitse. Niwo wa muzimu navuze ya Bluetooth yamunyanyagiyeho. Shayita yibuka ati ibintu nakoze ngewe none nazuka aramvuna tu ni imigeri. Rero nibyo ngibyo. Nawe nyaboneka rwose mugerageze ba diaspora n'abanyarwanda bahari, tujye dukundana, dukundane. Ufite akabazo ariko ngewe yari yaho naribi, nimuzagire ngo muzajye mwereza kuri telefoni, nyaboneka nzajya mbagirayo. None muri make Ivan ashaka gutangira umwaka wa 2025 afite umugore. Umva kandi ndimo ndafasha umuntu, uri gufasha, ndi gufasha. Nta yindi inyungu ariko se inyungu nyine ni ugufasha. Njye ndi kubaza ngewe ndagira ngo usobanure. Buriya ufashije umuntu akakubera igihombo birakubabaza. Iyo ufashije umuntu rero haba hari inyungu umukeneyeho. Wahise ubona ko harimo inyungu? We wahise ubara inyungu mbere y'uko ufasha? Oya, njye navuze gufasha umuntu, ariko mvuga ko Imana igomba kuzanshoboza ntazambere igihombo. Azakunguka. Buriya niba hari ikintu kibi ni ugufasha umuntu akakubera igihombo. Niyo mpamvu nanjye mvuga ni dufashanye, ufite icyo ufite. Ariko si n'ubu gusa nabamfashije, hari n'abantu tujya dufasha bo kwa muganga. Hari groupe mbamo dufasha abantu kwa muganga bakabagemurira pe. Urumva rero sibwo bwa mbere nabamfashije, ariko nanone gufasha iyo ufite umuntu uvuga uti uyu ni inshingano zanjye ngomba kumureba, ngomba kumufasha, urumva ni umutima uri wo kurusha ibindi. Hanyuma ura mu mama urashaka ngo nimero ze uzamuvugishe? Ngereka nkwereke ikintu nyeneye. Ndashaka uduhuza amaso ku maso. Naho ibyo guhamagara. Nakihuje mwenyine se. Oya guhamagara yanjye harujya kenshi ngo mbahuze n'abantu bahura bikabibazo bakambwira ngo ni guhamagara. Rero ngi nagwa nimero ze mukazihurira kandi bizi sinabimenye. Ashaka kugira gute? Ndashaka uduhuza amagambo uwo wivugira. Nshaka kugeraho amugana rega nanjye, ariko oya uzaduhuze tubonane tuganire. Kuganira muri mwenyine. Twenyine tuganire aho mushaka. Urumva ufite icyo mushakira, ntago ari kumwe ko twese tunabimenyerega. Ntago ari na ngombwa. Twanabimenya mwarabikemuye. Ibiki? Mwaraganiriye. Kuganira kubaho ariko. Kuganira kwera kubaho. Ivan agiye gufasha umuntu. Imana ihabwa icyubahiro gute iyo yagufasha nawe. Nukuri. Hari ahantu Imana ikura umuntu. Ariko namwe mujye mufasha. Mujye mufasha. Nibyo nababwiye nukuri. Mujye mufasha. Turagerageza. Buriya nkurikije ngenda bizi nkuru ubukwe. Nzi ko ari mu kuboko kwawe waramfashije. Ubukwe bugeze he? Twakoze umurenge dukeneye n'ubu. Kandi none uwe ndimo ndakubwira. Nkuru uko waramfashije. Yego. Kigali 250 yaramfashije. Yego. Keza TV show yaramfashije. Ni abantu babiri bamfa buriya nakoze ubukwe. Mbikesha mwebwe. N'ibintu navuyemo nubwo muvuga. Ariko hari umusaza Imana imuhere ukora idashira witwa Kwizera. Umuntu keza, umuntu bita Dani, umuntu bita Kwizera. Bari mu bantu bafashe ya mbere mu kunyubakira mu kongera umugabo. Yenda ku ruhande hari abandi bahari benshi n'ubundi abasabira umugisha. Ariko niba mbabwiye abo bantu batatu barakoze, bandwaniye ishyaka. Niba hari umuntu n'Imana nibinyumva ahantu ari, mushyire mu gituza cye, uyu muntu yarakoze. N'ubu kuba ndimo ndajya gufasha bituruka kuri Kwizera, bituruka kuri Keza, bituruka kuri Dani, bituruka no kuri mwe mwamfashije. Harimo uwitwa ni Gashati,
harimo n'abandi ntago mbibuka, n'abanyarwanda simbibuka, ni benshi, ariko abantu badufashije, Imana ibahe umugisha. Nyaboneka nimugerageze mufashe n'uyu mudamu, nimwumve mvuga ngo ndamufasha, nanjye nabyo mfite bya mirenge, nta n'ikintu mfite, nanjye ndimo ndashakisha. Ariko uyu mudamu niba munyumva pe ke umbabarire, none ndabigusabye kuri iki kiganiro baguhamagare bakubwira mbere yuko njye umuzana uriya mudamu, muzabanze muhe. None nzanakubaza mvuga ni dore none nanjye icyo mfite ngiye kumuha. Ese ke tuvugisha ukuri, hari abantu benshi baturebye, Imana yahaye umugisha. Nuko abantu benshi Imana yahaye umugisha bavuye mu Rwanda babaye, ndanabazi, hari abavuye muri Kongo babaye, hari abavuye i Burundi, hari abavuye mu bihugu bitandukanye, abagiye Canada, abagiye Suwede, abagiye. Mugerageze mugire umutima w'impuhwe wo gufasha, ntitukagira umutima twebwe kuko tubonye bagenzi bacu babaye ngo twumve ko twababaye. Namwe mubukaho Imana yabakuye mwababaye, ukabimo gufata ku madolari utarabonaga 1000 mu cyumweru, none murafata ku madolari. Navuze niba wohereje 60 ukavuga madamu Kayusire ibintu yagukoreye, akiragenda uhahira abana ibirayi, ubwo ukoze icyaha. Dore ko ntibintu cyakoreye Imana. Nkawe nyine wowe banza uzabanza utanga umusanzu wawe. Buriya nyine abantu hari igihe umuntu avuga ati nzafasha, ariko agakenera kubona hari undi muntu wagize icyo akora. Nari ngiye kuyatanga. Oya muza nawe, uzabanza ugira uvuga uti ufite ubushobozi bw'aya ngaya, niba ari amata y'umwana urayaguze, niba ari ifu y'igikoma urayiguze, kugira ngo na wa wundi nawe wifuza gufasha abona ahahera. Baravuga ngo ejo kuwa gatatu ni Noheri reka. Ejo ni Noheri, ni saa 6 z'ijoro. Ejo kuwa gatatu ni Noheri. Muzayiryana se? Tuzayijyana, muzayisangira. Ariko ako kantu nyamara ko niko kabi. Nacyo nituba twahuye byo birumvikana. Umva sha, nakubwiye ko ubu ni umutwaro. Ndashaka kuza simbiza, ariko nzampamagara kuri telefone madamu twumve niba utaramutaye. Hari ukuntu umuntu azavuga Nago madamu namutaye. Madamu buriya tuba twabiganiriye ko tugiye gufasha. Irahari. Nago gufasha riga bivuga ngo kugira. Gufasha ni impuhwe, nibyo mvuga ngo abantu bagerageze, ni impuhwe n'urukundo. Ibindi byo ni joke. Ugira ikintu ubwira abadukurikiye hanyuma dusoze. Dusoza ndabanza gushimira. Ngira ngo nabanje gushimira abantu bona bashimiye, harimo Dani, harimo Keza, harimo Kwizera, harimo n'abandi ba diaspora badufashije benshi. Ariko ndabanza gusaba abantu mujye mukora subscribe kuri Keza TV show, kuri Kigali 250, aho hantu rwose, kuko urumva niba bagira impuhwe bakavuga ngo reka dufashe uyu muntu babaye, reka ndanabivuge kwanza, nani mu butinganye baravuga ati wa muhungu buri munsi baza kundeba mbakatira mvuga ni sinkavugane namwe. Ndibuka bamagaye mfite ikiraka cy'u 80 ngiye ngomba kujya gukora, barambwira ati ngwino babinkuramo. Niba mubyibuka ni Keza babinkuyemo, ngiye rwose nimo nabyinjiramo mvuga nabana ibintu bimeze nabi. Niyo mpamvu nanjye mfite umutima w'imbabazi wo gufasha. Niba umuntu ababaye nkabanza ukuntu ababaye, ngiye natetse nababwiye ukuntu natetse imyenda n'amazi ngira ngo abana basinzire, byari bigoye inshuti yanjye. Rero aho kugira ngo n'umumama ajye guteka imyenda, tugerageze dufashanye. Icyo nicyo ngomba gusoza mbwira abantu, tugira umutima w'imbabazi nk'uwari uri muntu umwe azakera. Nawe buri numwa y'Imana niwe uhagarara Imana ku isi. Imana ibaho umugisha. Urakoze cyane. Reka nshimire mwese mudukurikirana, nezere ko mwese mumeze neza aho muri wa mugani nko kwa Ivana bivuga, tujye tugira umutima wo gufasha, ubushobozi buke dufite ariko dutange uko twifite. Reka dusoreza no twasoma mu kiganiro cy'ubutaha.